What's up guys, this is Asia and I'm back with another video. If you are new, welcome to my channel, and if you are not, welcome back. Remember to subscribe, share, like and comment down below. So guys, utuvugana ubukuri kundeba ndi ku kibuga cy'indege ahantu bita Nashville, Tennessee. Mbaza ngo nerekeye aho bita muri Gatoto aka Grand Rapids cyangwa se Grand Rapids aka muri Gatoto. New spring break, yeah? I don't know why not. I don't see you again, because you guys know what happens there. But anyway, I'm gonna try to speak a little louder so you guys can hear me. Niba mubizi muri Michigani hasigaye harabaye gira channel. Abantu bose basigaye bafite channel, ariko ndagira mumenyeshe ko nzagira muri rwo guhura na abantu banyu mukunda cyane. Harimo Denise TV show, hakabamo Soso TV show, Ariane TV show, Bella Umutoni, and the one and only Vibe with Gigi. So na postinze amalinki ya anonymous kuri Instagram yanjye ngo mugende mumbaze ibibazo mushaka byanjye byose, noneho nzabibabarize. Ari byanjye byose nyine kubabaza muri comment. Agacu byose genda ku Instagram yanjye usubize turamugure imana yanjye. So ikindi kandi nashatse gukora video ni gushimira abantu nyine banyu kuri birthday, noneho nkayamora ngotwa, ariko iki ngiki ndikora nicyo gihe cyiza cyo kubikora. Ariyo mpamvu ngiye gushima abantu ahangaha, noneho ibyo bakoze nabo ngo ndubivuge. Gusa nyine I feel like ni byiza kubashimira. So abantu harimo Alliance muramuzi, ku banzi baramuzi, aba muri North Carolina, akabamo Humure ku bantu bajya kuri Okudu baramuzi, hakabamo Judite nabo ku bantu bajya kuri Okudu baramuzi, hakabamo Vestina, hakabamo Fresheri, hakabamo Mahoro, hakabamo Ivete, hakabamo Alice, ndetse hakabamo n'umuryango wanjye, hakabamo n'undi muryango wanjye wa ese club yombi mo ku ishuri. Guys, mwese mwarakoze, Imana umugisha, mwakoze byose byaranshimishije. So ndo ntakiro gushimira na abantu bafashe umwanya bakanyandikira bose bakahamagara ndetse bagapostinga. Mwese mwarakoze cyane, nabonye mfite inshuti ntari nzi ndetse n'imiryango. Ni kubw'ibyo ndashimira Imana kuba mfite ubuzima bwanjye. Mwaranshimishije. Hagati aho rero ndarangije kuvuga, ndi ku kimwe cy'indege namwe nyihagire mfite, nari nshaka ko mutongeye gutaha nshaka umuntu umwe kubaza ibibazo ari abantu bose mushaka, ndetse no kubashimira kuri bodi yanjye. Mwarakoze. Mugire umunsi mwiza, subscribe, okay?